nusenga ujye wizera ko wahawe. Haleluya. Amasengesho yacu aratwika, arasenya, asenya ubwami bwa Satani. Amasengesho yacu yigize ibintu hino. Haleluya. Amasengesho yacu ahamagara ibitariho bikabaho. Mu myaka itari myinshi itambutse nigeze gusengera umurozi umwe. Mvuga ariko mana niba adakijijwe naveho, ariko areke kutubuza amahoro. Agira ati Imana ikunda abantu. Imana irambwira ngo iyo abana be bavuye ku ishuri bamwita mama. Arabarera nubwo ari umurozi, arabakunda. Nyumvira urwo rukundo rw'Imana, urukundo yakunda umurozi. Cyakora aho ngaho narize ndavuga Mana, Yesu mu mutima nk'uwawe, mu mutima nk'uwawe. Yemwe abasabira abarozi biwanya ngo bapfe, Imana ibaho umutima nk'uwa Yesu. Yemwe abafata ibyanditswe byo mu isezerano rya kera mukabisohora muri context, ukavuga ngo ijambo ry'Imana avuga ngo umurozi kazi ntakabeho. Mu isezerano rishya abarozi babaho, bagakizwa, bagahura n'urukundo rw'Imana. Niba Imana rero ishobora gukunda n'umurozi, wibaza ko Imana itagukumbuye? Imana ikumbura kubaho kwawe. N'igihe udafite amasengesho ujya uza, n'igihe ibyaha byakuzunguje ujya uza, mubwire ngo papa ndaje, rega ni kuri wowe nyirira. None se n'umuhungu uzakizwa n'iki? Ikinyoma cya Satani. Iyo umuntu aguye mu byaha ahunga inzu y'Imana, ahunga amasengesho. Iyo umuntu ari mu ntege nkeya nicyo gihe ahunga amasengesho, kandi aricyo gihe cyo kwegera ahubwo ngo akariro k'Imana kongere kake mu buzima bwawe. Ni ikinyoma cya Satani, kuko bazi ko aho ngaho ku ntebe y'ubuntu ariho ukirira, akakubuza kuhegera, akakubwira ati waraye usambanye, wongereye, urajya mu masengesho nawe y'iminsi 3. Imana yuzuye imbabazi no kugira neza. Urukundo rwayo tuzarinda tujya mu ijuru tutaramenya uko rungana. Imbabazi zayo tuzarinda tubona Yesu amaso ku maso tutarazisobanukirwa. Kandi iyo utangiye gusogongeraho gakeya, biguha imbaraga zo kubasha gukunda abantu n'abadakunditse, biguha imbaraga zo kubabarira abantu bose, kuko ureba mu mbabazi za Yesu akugirira umunsi ku munsi. Bikaguha imbaraga zo kwihanganira abanyantege nkeya warushije imbaraga, warushije agatege.